latewo amasi ingoma amasi nari narumye ibiro biraje ngo ningabanye ibintu byose ni ibibazo mani shimwe ndayishimye jambo rya kabiri mu bibaho byose dushima imana madame agiye kwishyura ibitaro mana yari yakoresheje abantu mbasabiye umugisha kaje imana ishimwe noneho ko narwaye dufiteho kwishyura ibitaro mana ishimwe mbona garutsarira mubaza ngo sharati ni ibiki iyo nabyaraga twaburaga 3500 kumuhima twarwaje umwana tubura 2700 kandi dufite mituweli tumaze icyumweru none shariyama iri kwati nari ndogeshejwe n'umupasiteri usengera muri Zayini Bugesera hari wambujije gutanga ubuhamya ngo sinkabutange nambaye ubusegeza nyambika kandi ni umukire basohora mu nzu yigeza ncumbikira ntiyari afite za kodeshe mbonye nitangira ubuhamya ngo urwego ugezemo ngo si urwo gutanga ubuhamya hajya ceceka mbivuge ibimuriye ibibarya mufu iyi shati ni korali ya Kimisagara yayinguriye kuri aniveriseri y'imyaka 25 baravuga ngo watuyoboye neza Kimisagara ahitwa National ese ko nakubuze kuri WhatsApp nta WhatsApp ufite maze ko nakoreje amafaranga urabona gute alo ngwiki mitanyiyegereza noneho mitanyiyegereza alo ufite abandika nkubwira imibare ugenda bakaguha amayero 200 nkore amaki amayero 200 nahise mfata agati nandika hasi sigara ncunga iyo mibare ngo hatagira umuntu ukandagiramo cyangwa urushishi rugacamo rukagira imibare uri muri Kigali hane muri Kimironko ndashaka kurangira umurisho art gallery n'ahantu heza wasokera hari ubusitani ntuzaze wenyine ukunda ibikoresho byo mu muco nyarwanda ukunda imikino itandukanye imbyino umurisho art gallery byose urabihasanga ikijumba cyokeje uragerutse hari amata meza y'umwimerere uheruka kunywa ikawa nziza ya maraba irahari akarusho dufite umurisho ti ni hano Kimironko munsi y'isoko umanutse gake yo mustoka Hallelujah. Wambaye neza nubasha amavuta yo kubugeze hano kandi uri kuri Bekiye ari kuzimirimo y'Imana uzimbaraga z'Imana uzahana Imana yagukuye. Neno mutaricara mufatanye nange dukomera Imana amashimeshe. Cyubahiro ni cyuwiteka iminsi yose. Amen. Twicare tuganire ku ijambo ry'Imana. Mu bantu nkunda uretse Kayisa agenda umubyeyi wacu nanjye ndamukunda cyane. Hari ukuna kwakira ukumva abazimu baragenda bazezenge. Kumva baragenda kuko dukeneye abaduhakeye. Ari je twabayeho ntake badushota mwana baduhi inkonji utambuka njya shimira imana yanyijije inkoni z'ubuginga yuri ku mihanda uri gucoma buri muntu wese kurya inkonji riya mutipa laririmbye ebana nanje numva namufasha ariko kurimba byaranyihisha tu kubwo impamvu muzi nyine barepetaga ndi gucoma ijwi ryaragiye ariko ngo ari niwe yavuze ngo ari ku ngoma ngo yamukuye mu musigiti araza arayikorera ngo ikurirwe ingofero none nanjye nahise ndeba inkura gogose mwana ahantu nakandikaga mbese tuyihereze icyo basi tuyikurira ingofero tuyihereze iki
icyubahiro Imana ishimwe. Luka, mbere yuko dukomeza tubanza dusoma ijambo ry'Imana, Luka, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka, igice cyaho ni icya mbere, umurongo n'uwa 80, ni umurongo dukunda kumenya ndetse no gufata mu mutwe ku bantu bakunda kuba mu bihe byiza byo gusenga, ariko munyemere tuganire Imana yongere ivugane natwe mu ijambo ryayo, kandi dukoresheje igihe dufite kugira ngo bigende neza. Tuhagere vuba vuba. Luka, igice cya mbere, umurongo wa 80, haranditse ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima, aguma mu butayu kugeza umunsi yerekewemo Abisiraheli. Imana idufashe cyane, amen. Muranyemere ndisubiremo. Haranditse ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima, aguma mu butayu kugera umunsi yerekewemo iki? Abisiraheli. Imana idufashe cyane. Reka twongere tuvuge amazina yacu. Nitwa Nyenshuti Theogene, ndi umugabo, mfite madamu n'abana bane, abakobwa babiri n'abahungu babiri, kandi n'abana beza basanase. Abana banjye turasa, barimo baragenda bakura. Umukuru agize 12, agize 12, ni inkumi nziza isanase, yitwa Nyenshuti Parufe Plamedine. Numva, iyo Yesu yaje utangira no kumenya uko ubita, ntabwo ubita ngo bakava amahanga cyangwa se bambara imumbazi. Oya, utangira kwita ba parufe na ba parufete. Nene, uwa kabiri ni umuhungu yujuje imyaka 9, yitwa Nyenshuti Parufe Ansa, igisubizo cy'Imana. Parufet, umugambi mwiza w'Imana uvuye mu gisubizo cy'iki? Cy'Imana. Nene, uwa kazi wa gatatu yitwa Nyenshuti Eme Hilo, bivuga ngo Imana ni intwari. Ya ntwari mu bisubizo byayo havuyemo umugambi mwiza. Nene, uwa gatatu yitwa Nyenshuti, uwa kane Nyenshuti Shami Trese. Ariko muri ayo yose, kuwa kane nkunda iritwa ngo Shami. Ubu narahinduye, kera nitwaga Papa Plamedi, none usigaye nitwa Papa Shami. Mbese mu rwego rwo kwica abazimu, hari ibintu yasa gukorera ugashaka uko ugenda ubazengereza. Twakoze ubukwe batabyumva. Haleluya. Ngubu buzaba. Twarekanwa ariko bavuga we. Ngubu buzaba. Ariko wadaye makoko kabana na gatuko kwatwa. Narekanwa na namba ishati kandi ntoyi. Narayigabanyishije hano no kumaboko kandi namutera ubahugabanyisha. Ikorane arabateri bari muri twebwe. Hagire umbwira ko ari umutego. Hano hari amakamera. Baza kutubwira ko ari umutero ugabanyikora. Ahandi bararigabanyikora. Nero nashizamo karuvati iza hano. Kwerekanwa rero bakarabaga tubu buzaba ariko bura. Haleluya! Umaze kuba, baravuga ngo ntiruzamara kabiri. None rumaze 10. Ubu natangiye wa 13. Yasashi. Bajyaga basanga Nyabugogo mfite shangazi wasigaye, mushiki wa papa mukuru abirukoma. Twasigaranye. Wambona narayayutse nararangiye n'amaso yaramenetse, bakagenda bakamubwira ngo imfura zarapfuye ntacyo wasigaranye. Ariko Imana yandeba yicaye mu ijuru ikabona afite abahungu babiri n'abakobwa babiri. Niyo mpamvu ku mwana wa kane namugezeho mwita Shami, bivuga ngo cya giti bibwiraga ko kizimye kirashiwe. Yasashim. Banuzi umunezero yongeze hano, mbese umunezero mbana kandi udafashirijwa hano wazafashirizwa.
namwe nimurebane hejuru byarahindutse merukano ndumva bitameze gutya undi arahantu gera abazimu bakajya bazezengera gake teruhagarara aho manishimwe yesa shimwe tamashimwe menshi imana yanyongereye imisi yo kubaho murabona ko ndarwaye akaguru niyamvune ya kera yari maze umwaka n'amezi nk'arindwi burya hari ukuntu namwarayibonaga nabaga ncumbagira bamwe ngo bari bazi ko ariko mora ningendera ngo ari ingendo zanjye tu ariko burya ntabwo zari ingendo nabaga ndi gushira cumbagira kenshi burya babicungaga nabaga nafunze amaraso nayafungaga ari uko ngiye guhagarara hano mu modoka ari nkaba nambaye mutweto dufunguye tw'udukamambiri cyangwa gutyo tu nkambara inkweto zifunze ngiye kuza mu rusengero najya kwa muganga bakamwe ningabanye ibiro ni muri cheville nkakomeza gutya ariko ibintu byose ni danje nari narumye ibiro biraje ngo ningabanye ibiro ibintu byose ni ibibazo ko muri cheville hatinda gukira ngo none rimurongera ibiro kandi hari igihugera mu niyo wabigabanya ntibikunde bigakomeza bikizana hari umudokiteri rero umwe w'inshuti yanjye wankundaga njye ntabizi arampamagara korera Faisal arambwira ngo ariko pasta ko mbona uho rucumbagira niyamvune ya kera itarakira ndamubwira ngo yego ujye kwa muganga bakubwira ngo ikize ndamusobanurira uko bambwira arambwira ngo hoya nta cheville imara umwaka itarakira uzaze nkurebere Faisal ancishije mu cyuma asanga ikirenge amagufwa y'ikirenge kwanga igihe nakoraga agisida yatandukanye n'ikirenge yagiye iruhande rumwe ahubwo kubera kumara umwaka n'amezi atandatu nyigenderaho amagufwa yatangiye kuvungagurika kwa gucumbagira yabaga kubana uko ngiye muri kine banyandikira kine ahubwo bakayavungura bakayamaraho n'inyama zikangirika ramwe ati ngomba kuhita nkubaga bidatinze kuko uko bitinda bishobora kubyara kanseri ca muri skaneri mbona ayo magufwa nyereka kuntu yangiritse nyama kuntu zabaye ibisebe imbere arambaga bamfungira mu twuma ubu banije utwuma nibanira na two kwa muganga baratiza umwana ni hatari ariko sima kwifurije nahigiye ibintu bibiri cya mbere nabonye ko ari aho abantu bose bagera bakareshya sinzi icyo mvuze niba ucyumvishe hari aho abantu bose bagera bakareshya icyo cyo narakize tujye tugucaho tuguhe porotokolo uremere dore mwamwantwaje bibiliya uretse ko kuyintwaza ni ukubera imbago ubundi ntabwo njya nemera njye umuntu yintwaza ariko abashumba mujye muzibatwaza murabyumva ariko njye nimukayintwaze mwana ipima inusu nayo mbanza itarimo ejo bundi uzaze nguhe babyeyi imwe uyintwaze ibyo mvuze murabyumvishe mu bibazo mfite iyi ntago irimo ariko abo kubaha tugire gute mujye mubatwaza ariko njyewe kuntwaza bizaze nguhe babyeyi sejo bundi ntibaje se ubu njye imibare iba yatangiye kubadanje nene ubu baryaga ku ishuri bose bagiye kurya home muvuge ngo home ariko ukuri muzasura hazagira umuntu umwe wo shiro usura azarebe mu rugo duhora mu giterane geze mu rugo nta rungu rihaba ubu nari ndwaye bandirimbiraga igihinde buri muntu abambwira abakinnyi Arsenal teze kuzaga mbese buri muntu ibyo akunda ndabimurekera kuko iyo umugoya gucaka kujabuka kigendera bisaba rero ko buri muntu ikintu akunda ukimutwaramo gashya ubwo rero urumva biba ari danje rero uzaze ngo ye babyeyi ariko haleluya haleluya twongere Yesu icyubahiro kubwiza icyo nari nshatse kukubwira ni iki hari aho abantu bose bagera bakagira gute bakare
jambo rya kabiri nizeyo korera imana nkuzapfeje ababyumvisha imana ibaho umugisha korera imana nkuzapfa ejo niba uririmba ririmba nkuzapfa ejo ariko haleluya niba usenga imana senga imana nkura ejo ni kera nkuri burangize urugendo mukanya muri uwo mugoroba nabonye ko hari aho umuntu agera umudamu ntamujyane nabonye ko hari aho umuntu agera diplome zigasigara nabonye ko hari aho umuntu agera imodoka igasigara muri parikingi nagiye nitwaye nagiye nitwaye numva ari ibintu byoroshye naho simenye ko bagiye gushyiraho ponsese bagira n'inyundo we abaganga na foreze ziko batoboraga nero numva utuntu dutangiye gushirira ngira ngo nisinga zahiye nshaka kubabwira ngo dusohoke nihumurije numva n'utugufwa twanjye muvuge ngo ni danje hari aho ugera ayo wize byose bikarangira ugasigara utunzwe nayo wasenze ugasigara utunzwe n'imirimo wakoze ugasigara utunzwe no kwibutsa imana sigara aho ngaho utunzwe n'ibyo wakoze barize ukwegere ngo wakwibutse icyo imana baguteye ikinya wayibutse imiceri wariye se oya subiza wayibutse amakoti n'ibitenge wasize mu rugo hari aho ugera bikarangira ugasigara utunzwe n'ibyo wagize gute wakoze agutera ikinya utakizi nyine byihorere agitera mu mugongo mwana ziyo bari kubazanya ngo ntiruragera ukibaza ni igitaro utera ni njye ari kurutera pa ugasigara uri uwabo buhamya bw'aka kaguru nzabubabwira ngarutse reka twigane ijambo ry'imana numva iteka yashize muri njye hari aho ugera akavuga ati mana wibuke ko nakoze ibi hari nibyo nateganyaga gukora bana nanjye umutima bana nanjye mana ntarinda usigaje aho ntabwo indimi zikora ntiwatera amakorasi ngahamba nati niba utarahambye nati uri mu rusengero aho ntibikora ntibikora nta giturisho gihari ngo reka nkiranuke ku cya cumi kiriya cyumba nta giturisho kibayo kiriya cyumba kiba kirimo abagabo gusa bambaye amakanzu babyigiye hari n'aho bagera ukumva bari kuvuga indimi batazi akavuga ati amutumye kiriya ni icyuma mutumye ni urushinge akavuga ati kambaye ati mana wibuke ko nasangiye n'abakene kumva imbaraga ziraje kuko byagenda kose mana ugahita uyibutsa ko waje muri sheki nawe uri ku mbago sinigeze nzana ndi ku mbago bwa mbere aho bigera ukajya wibutsa imana iyo uryamye kuri kariya gatanda barankuruye binjiza hepfo ushaka kubafasha hepfo ndahabura kandi hakiriho babona ko ushatse kubafasha arambwira ngo pasiteri reka twabirangije humura uru wacu ibindi turabyikorera hari aho babyikorera korera imana ni akajeste keza dukunda iyo tugakoresheje mu gihe cyiza fatira imwe mu kiganza umumbwire ngo korera imana butarira ujya bwira kandi abandi ari kumanywa ujya bwira abandi ari kumanywa narabibonye narabibonye
umumubiri wanjye harimo ibyuma bafunzemo kugira ngo iminsi yisunika iyo minsi igomba kwisunika nkorera Imana igomba kwisunika nkorera Imana Mane yabanye nanjye kuva mu kwa mbere kugera uyu munsi n'umuryango ngana kuriya ntituraburara ifite uko ibigenza shima Imana ko kuri iyi nshuro naryamye iwanjye nubwo maze amezi atatu ndyamye ariko nari ndi iwanjye kuri agisida ya mbere uwo nari imbere mu nzu yari abizi ko manitse akaguru anyohereza mesaje saa munani z'ijoro abandi basinzire njye ndi kugisima ndi kuribwa anyohereza mesaje nguribuka ko itariki inzu yarenze ni inshingano zanjye kukwibutsa paste kandi abizi ko manitse akaguru mu cyumba ariko nubwo nabaswe ariko narindi wajya anishimwe ndayishimwe manishimwe ndayishimwe manishimwe ndayishimye Jambo rya kabiri mu bibaho byose dushima Imana. Madame agiye kwishyura ibitaro. Mana yari yakoresheje abantu basabiye umugisha. Abadukurikiye bose bagize uruhare mu kurwara kwanjye. Mbagwe ejobundi. Agiye kwishyura ibitaro. Baduciye amafaranga menshi ntirirwa mbabwira. Arabaza ngo mbishyure kuri momo cyangwa se mbishyure kashi. Imana ishimwe. Noneho ko narwaye dufite yo kwishyura ibitaro. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Mbona agarutse arira. Mubaza ngo sharati ni ibiki. Iyo nabyaraga twaburaga 3500 ku muhima. Twarwaje umwana tubura 2700 kandi dufite mituweli tumazemo icyumweru. None shari y'amafaranga yose baduciye maze kuyishyura ndavuga ati Imana ishimwe none uko twishimye Imana ishimwe Imana ishimwe Kristo aracyari ku ngoma humura shyitsa umutima mu nda ongera uyigirire icyizere ongera uyikomereho ongera uyishikameho komera ku mwami Mana yacu irazirikana. Nari maze icyumweru maze kugura abantu 30 mituwere. Nabizi mu kwa 12 ko ngiye kwinjira mu burwayi. Naricaye mbaza madamu ngo iyi niyo Noheli na bonani igiye kuba turi mu nzu yacu. Muri himbazi yari ahari. Ndamubaza ati dushima Imana gute. Ndavuga se duhamagara badufashije kubaka dukate gato. Kuko njye n'abantu baje bakena na akandi kazi ngiruretse gukorera Imana nta wakoreye Imana ngakorwe n'isoni ariko haleluya ariko wende harimo nabantu bashasha batabizi utagira ngo ni inzu gutya ni ikigeto utagira ngo nuruntu rw'urudanje mbese rw'uruzu rw'urudanje nabuze uko ndwita ndwita isanga kirimo jaride imikindo burutayi ni metero esheshatu kuva ku nkingi mujya ku yindi none siyo Yesu yaje ushaka kuzengereza abazimu umuryango nanditsemo izina ryanjye wa burutayi nanditsemo inzahuke Theogene nose n'ahantu tukabona handitsemo ngo sofaru cyangwa ibindi nanjye nashatse ko igipangu cyanjye nyandikamo yari hari ibintu Yesu akora kugira ngo agende yica abazimuto yica iki nubwo badapfa ariko byibuze bakabaza zenge ndagusengeye muri amasengesho data agira icyagukorera abazimu bae bagize gute bazeze amen
na bona nigiye kuba turi mu nzu yacu dushime imana gute duhamagare ba bantu tukatakagozi nkuko abandi bataye inzu turavuga ati hoya umunsi wabyo urahari wo kuzabashimira no gukata kagozi kizaba ari igiterane kizaba ari igiterane gitambuka online neno aho niho nicaye na madamu turavuga ati dushime imana gute mitanja nyabugogo nzana abana twabanaga ku mihanda ndavuga ati hari abana batajya bamenya ko noheri na bonane byabaye twabanye hari abakobwa babyariye ku mihanda batazi noheri na bonane abari bo sangira nabo muri iki gipango bwa mbere dukora igiterane mu rugo mpamagara abaturanyi bajyama banjye bararya bavuye gogosi n'abashake n'amamodoka arabatwara mbaga ihene ebyiri mwana n'icyokezo ndakiza nabati mukandira bari mwebwe muzamurya ku mishito ya mbere mbakubitiramo n'ibigoma rero kuko niwabaha ibiryo utabahaye iki ingoma ntago byavamo nabakubitiyemo ibigoma barya umuzi ntako utabishoboye hari aho ugera umurwaza agasigara madamu agasigara ariko aho ngaho icyo nakundiye winjirana na Yesu oh haleluya winjirana na Yesu hahandi utari buhamagare ngo shari Yesu we umuhamagara mu mutima akaguhumuriza akakwibutsa ibyo yavuganye nawe ukongera ugakomera mu mutima ukavuga ati abaganga bakora ibyabo na Yesu arahari hari icyo arimo gukora hari icyo Yesu yavuganye nanjye korera Imana ugifite uburyo ni ko umubwiriza yanditse Imana ibambe kwasomye ijambo ry'Imana asorejeho byanditse muri Luka igice cya mbere umurongo wa 80 havuze ngo umwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugera umunsi yerekewemo Abisirayeli iri jambo ndashaka kurivugaho amagambo ageze kurane jambo rya mbere ni umwana jambo rya kabiri ni ugukura jambo rya gatatu ni imbaraga jambo rya kane ni ubutayu ayo magambo niyo shaka kuvugaho ariko haleluya mwanditse yaranditse avuga ngo bakundwa ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzasani kurerekanwa ariko icyo nzi neza ni uko umunsi azahishura umunsi azahagarara ku bicu ko azabasa nanjye niko nzasa Mana ishimwe twese uko twicaye aha ngaha ariko haleluya nyikiriza haleluya ongera gace haleluya twese uko twicaye ubu dusangiye izina nushaka ubutuye Nyamirambo ndatuye Nyagakoki Nyagakoki murahaza ni ikigaraho mvuze nushaka uburara ku gitanda gifite kabiri kuri ni kabiri kuri hari igitanda ugeraho ugasenga Imana ngo iguhishurire ukuryama utaryama ucurame kingana hose utamenya ku mutwe no ku maguru kidafite n'imisego byose ucunga hari imise mbese ukabasenda ryama gutya ndaryama ukabati Imana ntishurira hari abaryama wowe urakusha ntagari ukuryama ni ugukusha ntusurara kuri simple n'umugabo n'umwana guhindukira ni danje ni ku mibare umugabo aragukomanga atavuze kare tumenya ko gahunda ari uguhindukira umwana umutwara mu gatuza yebabawe mukomere ariko haleluya nushaka uba hariya makaro nava n'umuceri ngo uvanza n'inyama niba babyita viande sinumba
ariko uziko burya abadamu bose bazi guteka ikibazo ni igihe barimo arabyumvishe di nta mudamu tazi guteka ikibazo ni igihe agize gute arimo nanjye wanjye nabonye abizi shakubari ifiritu ndi ari ibijumba kubajya mu ijuru dusangiye izina twese turabana suri zukwegera umbwire ngo uraho muvandi natakwikiriza wihangane ko buri muntu biterwa n'ibimwicaje mu rusengero hari igihe nyirinzu yaba yateyemo ariko ubundi umugabo witwa nyirinzu muramuzi umuntu uha amafaranga ntavuge ngo urakoze ariko humura uri umwana w'Imana Yesu ashimwe kiri kuri iri jambo rero ng'umwana umubyeyi wese wabyaye anezezwa no kubona umwana wakura kandi hari ibimenyetso bigaragaza ko umwana ari gukura munkurikire tuganire ndabona maba mama hano ndabona maba papa iyo wabyaye umwana buri kwezi hari ibimenyetso agenda kwereka iyo amezi abaye ane umwana ashobora kwicara tandatu umwana wamwicaza yagifite ukwezi wigiye kumicaza bati wimicaza umugongo nturakomera birababaje kuba mu nzu y'Imana Imana ikureba ikabona umugongo wawe utaragira gute utarakomera birababaje kuba umushumba we bisho akureba akabona kutarakomera akaba ataguye icyiciro ngo ukiyobore wahita ubiva birababaje kuba mu gipangu utuyemo bakureba bakabona ngo nubwo uri murakore ariko nturakomera kandi birarenga n'abaturanyi bakamenya ko uwo mubyeyi yabyaye umwana ufite iki ikibazo ariko uko Bibiliya yavuze ngo uwo mwana agira gute arakura mwana igihe kiragera agakamba kamba mwana igihe kiragera akamenya kuvuga ntaca amarenga mwana uri gukura neza kandi cyane abana bose batangira bavuga data data hari umwana ari bwatangira avuga ngo mama mama hari uwo mwabonye ni data data mwana sanasa ariko na nyina hari aho basutazi iyo wageraga mu rugo udusuye papa yari igikara cyujuje amatege ubundi hari ibikara ku buryo adasetse wamucaho nijoro yari igikara noneho mama wanjye akaba inzobe isa neza nene kindi w'umunyabutaro ubwo ntacyo wiyumvamo koko urumva ko inzobe yahitaga iba fresh komana ababyeyi banjye basize nta kundi mu rugo hahoraga ebanje ibirori by'iteka papa yafanaga kiyovu mera agafana mukura umunyabutare ko viye yinjiye umujyi kera nimurabyo urumva macho zabaga byarabaga bimeze gute iyo ngo byabaga ari hati uraga mbiya musaza avuka mu gacura bwenge aho bacurira ubwenge meri nawe avuka ibutare ngo harya bavukana ngahe n'indi yasinyaho ko baba bishe kari amashuri bigishwa n'igihe aho umunyabutare ageze amenya uko haba kwinjira mu gihe biratworohera igihe
ngeze mbabwira ngo umunyabutara ubura avoka mu gitondo akayikandagura akayitera inkonje akayirya sasa yayihubuye mu gitondo akayiryirura ariko akagira gute akay ariko nyikiriza haleluya ongera gake haleluya iyo wadusuraga mu rugo wabonaga data ho yicaye twegukaye tubona ko dusa na mama kubera inzobe yacu na mama na papa rigika ariko nubwo bimeze gutyo aya matwi mubona mbese maze kubyibuha ubu yaragiye ariko ubundi nkinanutse nibwo yagaragaraga neza rimwe urabyumva naya papa naya shangaza aracyariho nayo kwa sogokuru nanjye yo mbyaye umwana nirebera amatwi amatwi ni mu rugo genocide irangiye naramanutse njye iwacu rukoma mu gacurabwenge noneho nkatakata muri ayo matongo none abaturage basigaye bo kuri uwo musozi batuye aho ngaho bibaza uwo muntu uri guca muri ayo matongo birabashobera urumva niba bari bazi njye navukiye i Kigali najyagayo mu mavakansi noneho bamanuka baje kureba uwo muntu uri kunyura aho ngaho bakajya bamuhobera ngo yuu nakuzukuru kadiyo n'izi kasike noneho nkabona njye barareba amatwi singamenye ibyo ari byo babonye amatwi bamenya ko ari umwuzukuru wande wa Dionise ukwiriye gusa n'uwatubambiwe ariko haleluya bakagira icyo bakubonaho diyeni muhuje bakabati kwihangana kwe ni uko ari kuri muri Kristo ariko haleluya urukundo rwe ni urwase Kristo ariko haleluya gusenga kwe guhuye neza noneho ubwo ni amagambo tukubonamo Yesu yagiraga amagambo ni urwangano Yesu yagiraga urwangano ni ubugome ni inzika Yesu yagiraga inzika na Petero wamwihakanye yagize gute yaramubabariye mbarize ukwegereye ngo usa nande katinye kukusubiza sankundeba gato mubaze usubize umutima wawe usa nandi bishyimbo bishiriri ntusubize usa nandi umukozi atetse amata kamenekera muziko busa nandi ntusubize ndeba hano usa nandi abagukandagiye ku murongo kuri kwasiteri ubusa nandi umumotari yagutwaye kugira n'inama ari abamotari badakijijwe ariko si bose harimo n'abakijijwe ni umutega ku mugoroba ujye wiyitwaza avunje jya umutego ukagira ngo arimo arayagaru akayita kudepasi kagutarasa ariko ntago ari bose usa nande yanyereranye usa nande uturanye n'umuturanyi urahura amakara atandatu mwese mbanza ari ku magazi ni ku magazi se harimo abajya cyane amakara muri bya bipanga imiryango ibirebana akaza kurahura iwawe kandi agacunga ikari nini akaba ari ryo arahura n'igihe aza kurahura yitwaje kirushe ku buryo yadaha neza akazi ngo murakoye umunsi kutagiye gusenga kaje byinshi urumva gukubisa kantu ariko arimo aragira gute arimo arayadaha usa nande Bibiliya yavuze ngo iki yavuze ngo uwo mwana arakura ndagira ngo dusenge muri uyu mugoroba twigire mu rwego mu cyumba cyo gukura kugera aho dusa na Kristo ba Kristo ba muri Shiro muse na Kristo kule usanande hoya nakanibariza bafite amamodoka usanande umunamba yamenya amazi mu modoka usanande
radio yamenetse mu amazi usa nanjye ni imihini bajyaga banjomba nanjye nari umunamba mwana uzi kwagereza umuke radio kamenekamo amazi uvuga ngo ni danje nene natwe twabogerezaga njye natangiye koza imodoka ari twogereza mu cyo bitaga ibinamba by'amazi magari by'amazi atemba bitaga rwande gisi niho nahereye modoka yaraza gukayiparikiramo umukire akaba n'umukire uza akanga kugwa ko ntacyo kandi abizi kuza imodoka kugira ngo umuheke ubu nahetse abakire yamara kwishyiramo gatega umugonga kandi gifite ibironka 80 sanandi sanandi bagutwayije cya 15 usanandi imana yashatse kureba ko wakuze usanandi sanandi wagiye kudodesha umutera akakwicura umwenda usanandi bundi ujya kugura idodesheje niba udashaka gucuma Nasa janga dodua we gusuza mishiririzo. Gomba kuba tendeka murenga 15 abivumbura n'abarakara uravurivumbura uragenda ukiri Suzana ntibihinduka. Ariko nyikiriza haleluya. Ongera gake haleluya. Yakoreshaga intwaro yo guca bugufi oh haleluya intwaro yo kugira gute yo guca bugufi ngo yacumuraga akamenya ko ari ibintu byamutandukanyije n'Imana ngo yahitaga yikubita imbere y'Imana akavuga ngo mbabarira kugera mu rwego Imana imunezererwa iravuga ngo mwana wanjye kubera kuntu uca bugufi nanje nzagutuza mu mbabazi zanje ntago zizigera zikomurukaho uzazikuriramo zisanze unazipfiremo nanaziguhambemo ntago ndajya mu Isiraheli ariko abajyayo batubwira iyo batubwira inkuru batubwira ko ahantu harinzwe hakomeye ari kumva ya Dawidi hari uwagiyeyo hano ngatubwira ko ari ukuri mwese muracyakanuye nkanjye mutegereje kuzajyayo uretse ko njye numva kujyayo byose ari kimwe si amateka se y'ibyo Imana yakoreye kuri buriya butaka nanjye kuri ubu bwo mu Rwanda hari aho mfite amateka ni amateka tujyana yo kureba ibyo Imana yakoresheje uriya mu Galafero yitwa Jesus natwe rero hano mu Rwanda hari amateka y'umwuka we Imana yadukoreye kuri ubu butaka njyankata Rwanda gisi nkareba baba yavuge twagangikanaga nambaye ikoti ngenda muri Karina E ariko nayise Vewi mu rwego rwo kwica abazimu iyi Imana iguhaye ikintu kivuye kuri yo nkurikira iyi Imana iguhaye ikintu kivuye nta manyanga ari tawe wese korotse Imana igakoresha umuntu akaguha ikintu ugihita ukibatiza izina uri fiye iri kwati nari ndodeshejwe n'umupasiteri usengera muri Zayini Bugesera hari uwambujije gutanga ubuhamya ngo sinkabutange nambaye ubusegeza nyambika kandi ni umukire
basohora mu nzu yigeza ncumbitse ntiyari afite za kodeshe bonye nitangira ubuhamya ngo urwego ugezemo ngo si urwo gutanga ubuhamya hajya ceceka mbivuge ibimuriye ibibarya mu iyi shati ni korali ya Kimisagara yayinguriye kuri anniversaire y'imyaka 25 baravuga ngo watuyoboye neza Kimisagara ahitwa National bangurira ishati bayimfungira mu mpano ejo bundi uyu mukandara mwami yunguye ni umukobwa muri Belgique ni bavuga Belgique bure Jose Chim, sister Abelish. Kwe tujenda na Israheli yacu. Turayigenda na. Mjani koza kuri Nyabarongo. Awi imana yando kure. Ngura mu maboko y'Interahamwe. Ikoresheje kasike. Numvijwe irambwiye ngo mbara kiri ha gisorori. Ndacyambara kiriho ibyatsi. Aho bari batwicaje nitampaguruka ndigendera ngeze kuri bariyeri bazita zimwe ngo bitesha zibona ndi mwene wazo ntumbaze uko Imana yabigenje nditambukira aho ngaho nigorogota hanje abagigetse mani buri ndege bajeyo nanje njya kuri Nyabarongo navuga ati Imana hano wahanyongereye iminsi yo kubaho ndagushimira Iyo ngeze ku Kamonyi ngeze ku Kamonyi mita nibuka interahamwe nasanze ifite ubuhiri bwuzuye imisumari buriho n'amaraso ahetse agashoka mu mugongo nako kuzuye amaraso imbonye iramenya irambwira ngo sha nturi umwuzukuru kwa Dionyizi ndikiriza irambaza ngo ugiye he nimwe ati ngiye iwacu mu gacura bwenge mbona atangiye kuvuga n'ijwi rituje ngo urajyese ko twabishe bashize urasanga yoni nta kindi cyo giye twakoraga kwabaga ari uguhigima gusa irambwira ngo nabanye na so ise yangiriye neza yari abana banjye amashuri n'umwana meruka gushingira niwe wamfashije kumushingira rero ni hano hepfo nibakwica barakwica nabi ko nibakumenya nibakubona barakumenya kuri umwuzukuru kwa Dionyizi barakwica nabi reka nkwice nkwice vuba vuba nkwice utababaye kuko nabanye na so abo narizo muwe ariko Imana yari bizi ko uyu munsi nzaba ndi muri shira ndi kuvuga Kristo Iyo ngeze ku Kamonyi mbona ari ku nyanja itukura ngo naho barahaca ariko ngo si ku nyanja itukura mbarize ukwegere ngo weho nta Israheli yawe ufute cyagi umugabo ya wawe yaguteye akagaruka ubwo si Israheli ariko haleluya kubyana byanze ubari tekereka ngo bare ko abyara bigera kuri gatatu bikagaruka kuri kabiri uhamagara Yesu gahamaga mama mamwe mwitonde mwebwe mugenda na gorogota dore ko mundeba Yesu abaha nikiriza haleluya ongera gake haleluya Ongera gacha haleluya. Yongeze nyabugogo. Ko gasima kanje niho nkiri niho nababariwe nababariye niho nakirijwe. N'ubu niho ngihigira ta gasima kanje niko gose. Hareba bitwa bagashitsi bakibindi bakuyeho baracyari mwana abana twabanaga. Ko gose barahari. Nabareba mparitse vewiti yanjye rero ubwo niyakari na eh ewe ati mwana pasteur gonga ho mwana kwa ma big up ngende yabaha shobu ndi nagiye kurya dobandi muraza nagiye kuryayo
yavuga ati niba abantu bamanuka bakajya kureba aho Yesu yatuburiye amafi bagatega indege bakajya ku musozi Yesu yatuburiye amafi nanjye rakajya do abandi njya ahandi nariraga kawu narajye njya do abandi yaratsinze abura amafaranga yo kujya muri sogondera kumeza nine yifitiye amanota namubwira ati ngo nujye mu bandi cyo nzaryo uzagiki cyo nzambara uzambara icyo ubu reka abantu bakubonemo ikiguhuza na Kristo ahusa na Kristo nibwira Dawidi ngo nzagutuza mu mbabazi zanjye kubwo guca jambo rya kabiri twabonye hanyuma y'umwana ngo nugukura nabihuje arivuzeho tugomba gukura kugera mu rwego tudasigazwa n'ibihe bihe bihinduye abantu bihe binanije abantu kandi iri mu gihe usabwa gusa nacyo reka subiramo iri jambo nitonde iyo uri mu gihe usabwa gusa nacyo iyo udahindutse nkacyo kirakuvuna nibavuga ngo ntiwize ujye wemera kutize kukabize bari iyo bari nushaka kubirwanya uzakivuga gicuramye icyongereza uzitwara nk'abasirimu kandi utari umusirimu emera igihe urimo gake gake uzinjira mu kindi kiriza amen zinjira mu kindi gihe nk'umufite ihungabana rimwe ryananiye ikawa yarananiye kandi umva ngo ikawa ari iy'abasirimu impamvu zihungabana nanjye sinywa ntuzajya no kuyingurira ndayinywa nkameneka nkumva isereri iraje nkumva biracanze nzakomeza ninywere mu kari byose kimwe zikigutera isereri tazamanuka na sanseri kagera hasi wicaye yakwifungura akabona wicaye uri muraruka muri sanseri y'abandi kubera ikawa wigize umusirimu emera ufate ibyo ushoboye kugera mu rwego uzasa n'iby'abasirimu nibyo ihungabana murarizi ibintu byose bitera ihungabana Imana yangiriye neza tugura inyama z'inkoko tugura dendo tugura izihene tugura n'izinka tubiriye biraducanga nagira ngo nugutebya n'ukuri mu gasicyata niho byabereye kanyunyoma hantu hari amantu bacuruza amazi ya jibu twabagaga inkoko uyu munsi ejo tukabaga ihene ejo tukabaga dendo turarya turabivanga ngiye kwa muganga mpita ndwara kwishima nkishima ngiye kwa muganga muganga ngafata amaraso yambajije ikibazo kimwe ngo kurya inyama nyinshi ugomba kuzireka mpita musubiza ngo muga nibwo nkizibone
anyigisha uko bazirya gakega ibintu byose ni danje muvuga ngo ni danje cyo bahera emera gusa ni igihugize gute urimo basore bakobwa mutinda mutegura ubukwe ho mwagatinze mutegura iby'umushinga w'ukuntu muzabana ubuzima bwose ugasangura ajya mu butayu gusengera vewe itabyiri kuko azibonye kwa Pacifique utazi naho velomoteri zava na kukimoto kizatwara amajyambere gasya gusengera dekorasiyo ya miliyoni eshatu utazi niba no mu rusengero bakuzi bazahagutiza ngo ukorere musa kaza gusengera yakanzu batwarira ivari iriya utazi niyavuye kuri sigisi imwe bakodesha veni niba uzayibona murabicurika nyurwa n'iby'imana izakora itarabiko ukimara kwerekanwa ubukwe bwawe burangira urya munsi niba nta mirimo uri kwibutsa imana ntago utangira kwibutsa ruko werekana nicaranye na madamu mu bukwe ariko haleluya turabanza turanyurwa umukristo wakuze ala nyurwa ndasenda birembwira ngo kubaha uwiteka iyo gufatanyije no kugira umutima unyuzwe havamo inyungu nyinshi cyane kristo udakuze ntago anyu kandi si ukunyuzwe n'ubuzima urimo ahubwo ni ukubwiyakiramo twabwe twamaze imyaka myinshi Imana idutabaye ejo bundi 2020 imyaka igeze ku icumi tudasura tudasurwa nabwiye ko nigeze ntunga telefoni yamarwagamo umuriro no gucana gatoroshi no kumva radio gusa nta muntu pipa nta nuwo pipa ugashyiramo ijana kazabura uri hamagaze najyaga mva ku kiganiro kwa basabe biriya biganiro mwabonye narangiza kubikora na smartphone nageraga ngo nirebe narangiza nkatira telefoni ngo nirebe amaze kugishyiraho nagera mu rugo nkabwira madamu ngo bashyizeho ikiganiro ku isimbi watari buze kukireba umuntu wanyoherereje amafaranga bwa mbere yarampamagaye kuri gatoroshi nari mfite ku gatelefoni nari mfite mpita mbona telefoni ubanzwa n'umusaraba nimero na gatatu mpita mbona ari abazima ati kwa jina la Yesu pep abadayimoni bashya na 0 7 8 ntiyajyaga impamagara none ni umusaraba gatatu nyoberwa iyo ariyo nari nyijugunye se mubashye ejo bundi 2020 narimye muri covid 2020 narimye mba ndamwitabye ariko nitabira hano halo ese ko nakubuze kuri whatsapp I na whatsapp mfite maze ko nakoreje amafaranga urabona gute alo ngwiki mitanyiyegereza none mitanyiyegereza alo ufite aho wandika nkubwira imibare ugenda bakaguha amayero 200 nkore amaki amayero 200 nahise mfata agati nandika hasi sigara ncunga iyo mibare ngo hatagira umuntu kandagiramo cyangwa urushishi rugacamo rukagira imibare gusiba sinari nzi ko nakongera guhamagara iyo nimero ngo bikunde nahuye n'iki umudiyakoni wanjye nayoboraga katabaro niwe wamerekeje tujya kuyazana yitwa Enoki njye ntanga ubuhamya bufite gihamya sinzigera mbeshya kuko iby'Imana yankoreye ubwabyo sinabivuga ngo mbirange amerekeza
tujya kuyazana mayero 200 foto zindanga muntu turaguha mayero cy'amanyarwanda yambiye mayero tugiye kuyavungisha ibintu byose biza ari bigeragezo bambi 200 gizabibiri nayo kuyabika abikije abo nako nahuye n'ikibazo yatsi modoka ramerekeza ngeza mu rugo nashyira gano nkabona barayabona nashyira no nkabona barayabona 200 naho Imana yatangiye kugira gute gukora birasaba kunyurwa Imana yagize ne koma Mani mama faranga nje na madam tabona utafite ukagira ngo amafaranga ntahari Imana yakoresha abantu bakaguha amafaranga Imana yakoresheje abantu ba mama faranga neno ikibazo baduha amafaranga tutazi icyo ari hari igihuba mama ibimvuze harimo abatumva ibyari byo ariko ushobora kubona amafaranga ukararukanuye musinzire nyamara kibiri cye wagonaga kanihindukiza ariko hari umuntu uhari amafaranga ushobora kubona ukamara icyumweru wararwaye umuvuduko w'amaraso kwari dufite intebe wicaraho zikaguha umunyenga utaricara wakwicara ati myo zikahita zijya hano bigasaba ko wihengeka mbese wakubeshwa nyeganyega ati myo zika twahise tugura intebe gihita tugura televiziyo ingana nk'iya frate gihita tugura firigo kandi turi mu nzu y'icyumba na sala neno dusigara ni kigeragezo cyo guca muri sarujya mu cyumba nabyo bihinduka iki ikigeragezo ntago mwabyo hari muri cyaje cya sound proof na parafu murabyibutse bafunga isenge murabyibutse byese binahurirana nuko tujya muri guma aba Kristo urumva ko babaga batakigize gute batagihari ngo barakora neno twabona amafaranga nge na madam tukaza kwishyira parafo mu rusengero cyo byara bagano kuri ADPR mukove muzaje murebe parafirimo nge wayuye naba Kristo bacye basigaranye nanye miliyoni 370 zigeramo mu diakon mwahamagara madam wanje aramubaza ati uri muzima umukristo muri muzima mugira ikibanza oya mugira inzu se oya aya mafaranga umugabo ari kuzana hano urabizi kayazana imana iba yaduhaye tukaza kubakira imana none se muzakomeza kuri mu nzu y'icyumba na sala korera imana ugifite aramubwira ngo uru rusengero namara kurwuzuza ntazana ruyobora muri ADPR barimura abapasiteri bazahita bamwimura ajye gukorera ahandi umunsi rwuzuriyeho turutaha niwo munsi ahubwo habereye amavugurura muri ADPR akazi karahagarara bahereye ku batarize nanjye sinize rero umuvuga ngo pyu ubu abenshi hano izi mbaraga zidahari ngo zigukarume mwatoragura amashashi ntabwo babyumvishe reka subiramo izi mbaraga zidahari ngo zidufate zigira gute twakwiruka injira mu cyumba cy'umutima wawe winjiyeyo reba ibibazo wikoreye yituke bukundebera ukwegereye urabona hari icyo yakutamurebye se urabona hari icyo yabigufashamo sa nkunzamurira ikiganza
Yes, ajya kugenda yararebye aravuga ngo ntago nabasigira umugabo aho ni ku badamu nta nubwo nabasigira n'abatware ku bagore abana nta nubwo nabasigira ababyeyi aho ni ku bana ahubwo aravuga ngo mbasigiye umufasha w'umwuka we kuko yari amaze kubona neza ko uyu mufasha ari ujya ugoboka akaduhisha mu gihe gikomeye ndeba abana b'abakobwa hano niba ari n'abamama bari bari kurya dance mwababonye banyujijemo amaso amwe baracyazaha ariko urebye dance bari bari kurya ahambana ukamureba ariko reba umunezero afite twese tubona ari gutuma reka duhagaze hano ariko barumva twakwigumira hano tutata kubera ko ibibazo bikoreye uri kubyumva neza ni danje ariko umwuka araduhisha hano ibaho umugisha mana ibaho iki hari igisoye cyari gihagaze hano ku ruhande sinzi aho cyicaye niba kirya danse n'ukuntu cyariraga reba cyacomye ukuntu cyaba kimeze kubera umwuka kubera iki mbese munyemere nkoreshe iyi mvugo kugira ngo byumvikane ndakoresha ihera ukirebye wagira ngo ni ikizanga ariko cya kristo haleluya kirebe kidakijijwe kigufatiyeho kacu ntiwayisiga fone oya ntiwayisiga ariko umwuka ashashe uwo babana nashaka abe nta bishyimbo yazanye cyangwa capa turi kubyuma neza ntabwo mwakibonye kuko ntazi kuririmba nkunda abaririmbyi mba mbiteye abaturiya tu yakuyeho uriya ariko umumaro wa kabiri w'izi mbaraga ugira gute uraduhisha ndabasenge imana ibampera imbaraga zibahisha imana ibampera imbaraga zigira gute nkorera ku midugudu amatorero akomeye ndi umuyobozi si kuyobora abantu bize baje bariye wewe utari uzi gusigaza abakozi weho warakuyeho ibyo ndi kuvuga murimo urabyumva uzi gutegura inama yo kwitanga ntacyo ufite uri buze kwitanga kandi umwanditsi akahita heba wahereza urupapuro mbere ngo ugire icyo wandikamo ariko mubyumvise we reka turekeraho umwe akazana igitekerezo ati reka twiyandike ubwitange urwo barwandika vuba ubwitange bwo kugura kizimyamwoto akahita aruhereza pasiteri ngo aruhereho se nandikeho icyatanu barahita bandika icyatanu bose nandikeho gitanu se nandikeho gitanu se ntazayabona nabwo nkambura kandi ibyo ukaba ugomba kubitekereza mu masogonda cumi n'atanu n'igice ku buryo batabona kuri kubitekerezaho umwuka wera araduhisha nzibagirwa umunsi byabaye papuro bakiruza na mita nkubita hagasini niho hari icyo Yesu yari yakoze mita nakura no mufuka mita nyazigura imana iguha akantu ako
ushobora kumbaza ngate peri ni yaguhembaga narahembaga twanahembaga neza amafaranga menshi ariko nari naratse avance siri salary nk'umuntu w'umugabo nguri kibanza se murumva nari mfite imibare myiza y'abagabo cyo kibanza nguze nacyo bari bataraca imidugudu baciye umuhanda unyuramo hagati nabwo nta cyaha bakoze byari bikorwa rusange basinge ngenyine ba ADEPR ya memba banki kayitikura hayabo baketa bampemba 65 muri Kigali fata 65 wishyuremo inzu ya Senkane leta sigara 15 ubibarira ukwezi kose imibare itagizamo ibiheka hari igihe imibare izamo iki ibihe ukabara ntibivemo ndabona ari danje muvuge ngo rekeraho nawe imibare yaziyemo iki ibihekane ariko umwuka wera araduhisha no mu murimo w'Imana umwuka wera agira gute araduhisha iyo ariyo yaguhamagaye iraguhisha kandi mana yabanye nanjye myaka 8 ndi umuyobozi toho nageraga batabatiza wenda babatiza bake babatizaga benshi mana yakoze imirimo igakorana nanjye ivuga butumwa ibiterane hakaba makwezi ategera abantu babati yabukoreshe ujana wandi zabakoze wa mwabasore bakahita bakora ubukwe kandi bari bagu mane yakoze imirimo umwuka weragira gute araduhisha amen nyikiriza amen jambo rya kane twabonye iryo sorejeho ni ubutayu iki yemwe bantu bari mu butayu mwe ntago ndi buritindeho ariko mu butayu Imana irazi ikabana natwe kwaza imana turamwakira shiti yanjye cyane mu butayu imana irazi ikabana natwe ariko haleluya kandi mu butayu ni imana iduhera imbaraga mu butayu ni imana itwigishiriza mu butayu ni imana yiheshereza icyubahiro yaba kuri weho yaba n'abandi bagukikije ku mana bagahagarara bahamya ngo imana yabanye namwe tuyifitiye ubwo kiriza amen nta kindi imana ibyemerera kugira ngo ubashe guca muri ubu butayu rero ni ukuba warakuze ni ukuba warahawe izi mbaraga ziguhishira mu butayu iyo zidahari urandavura amen nyikiriza amen mu butayu tuhakura cyo twise igitsika mutima yageze mu bikomeye iri Kanani wibuke yabanye nawe mu butayu ukavuga ati madamu wanjye humura iyatwishyuriye inzu cya gihe n'uyu munsi irayishyura bitewe n'ibyo yakoreye hehe mu butayu tuhabonera imbaraga kandi tugakomezanya mu rugendo mutumye nibuka Kaleba ageze imbere ya Yosuwa yaravuze ngo cya gihe zambaraga nari mfite turi mu butayu abandi bari kuhagwa nyemerera mbanze nzi kwibutse Imana ivugana nanjye mu butayu teka ryose muri urwogendo rw'imyaka 10 njye n'umugore wanjye turi abakene twakomezwaga n'iby'Imana yabaga yakoze bukeye butambutse kasubiremo muri urwo rugendo rw'imibabaro rw'imyaka 10 twakomezwanyaga n'iby'Imana yabaga yakoze mu minsi mike itambutse
twaba twaburaye tukavanga ari kuribuka ejo bundi ujya kubwiriza bikagenda gutya ati yo ati ndabyibutse ati humurashere ejo tuzarya tutazaho bizava narababwiye imana ijya kuduha ibiryo ngibiki umupasiteri uvuze ibiryo ndabivuze mani ijya kuduha iki twari twarariye biswi ku biceri 200 twari twasagwe nabwo tuvuye mu bitaro ku muhima tumaze icyumweru turwaje umwana wa kabiri buri cyo mujye murira njya kuri botike kwikopesha duturanye botike ibizi neza ucuruzamo ko dufite umwana mu bitaro abizi neza mu gipangu kimwe ndamubwira ati mbabarira unkope icyo kibirayi n'icyo cy'umuceri njye murire madamu kwa muganga ahita aseka ngo paste nta biryo by'ideni bihari iyo uri murokore bakongera aha muroko nta deni uri mu butayu ndi gutembera umuntu yugenda udafite iyo ujya babyita gutarasa ndimo ntarasa muri karitsi umugabo mbonye ngo ngo paste wabagahe yo ati baguye fanta mita batubaye ndayinywera mu rugo ndi kwihuta none kugira ngo nyigemurire madamu kwa muganga fata fanta nyishyira muri envelope nyishyira madamu kwa muganga kumuhima ngezeyo ndeye mupfunda bati sheri kutayinyweye ndavuga ati ntago nari kugucura arayinywa nanjye mba mpagaze muri korodoro ariko nkarunguruka abona agiye kuyimara ati nayimara ongera nkirebeshwa nk'umuntu wagemuye nyine ongera nkarunguruka abona agiye kuyimara niba yaramvumbuye ngiye kuva barambwe ngo shari ngo ngwino nkubwire ndagenda mugeze imbere agasigayo marakama kageze nka hano ese ngakubita au ana turamucura nawe kuri serumu we ntayo yari ari guha serumu nayo yari mayikubita wenyine baradusezerera mburayo nishyura ibitaro kandi mfite mituweli ya yandi babari 10 mburayo nishyura ibitaro turaramo kandi yo abarwayi babaye menshi benshi bagusezereye utanga igitanda cy'abandi turara twice ndi pasteur buracya ikoresha umuntu arambaze ngo eh buracyari mu bitaro ndikiriza ama mafaranga nishyura ibitaro hasaguka ibiceri 200 madama itahe ku mwana yarafite ninda ya mezi 8 ahe ku mwana ninda ya mezi 8 afata kabido mu ntoki nanjye mita make bag proto manje nibas pastel imbere mama pastel inyuma ya turamanuka ku muhima turakata nyabugogo gare ngeze ku kiraro cyo mu gasi cy'6 ndarira ndavuga ngo uri kumana umurimo wawe ni uku nguku kandi mutagira ngo nari nkora busa nari mfite perime ndi umushoferi ntangiye gutwara imodoka 97 ndi umushoferi nzi imodoka ndabizi ko nzi umushumba ndabizi ko nzi imodoka ntangiye gutwara imodoka 97 Ekimana iragukaranga mu butayi na vio y'icyapa banyandikira 25 2012 mbura 25 ijya rotari biba 35 perimimara kumuhima imyaka 8 narabuze 35 byo kwishyura ngezeho nibagirwa ko nzi no gutwara imodoka nasaba n'abakristo banje umunyenga bakawunyima tihita kwica pasta ntawura yazo no gusaba iminyenga ndakivoreza nkuraho ndabireke ejo bundi 2020 imana itangiye kungira neza nibwo nibutse ko mfite perime ese ndagenda mbabwire ko imaze hano imyaka 8
ndagenda hariya kumuhima hariya kumuhima muri feruje hagenegera umupolisi namwatera ufite permis yanjye hano kumuhima kontravasione narabuza amafaranga uzaba pastor tuvugisha kwero rabiza tasina namubwira ko nataye kontravasione namwati ni narabuza amafaranga kwisha ariko nayabonye bigenze gute arandenga imyaka ingahe ngumunane ufite indangamuntu sati muhindanga muntu ayishize muri ka kamashini baba bafite ahita abona nimero zayo ngo eh ngo ndabone yifite koko ahita nyandikira nimero zayo arambira ngo jya kumuhima kuri reception ubabwire ko ataye contravention baragufasha ngeze kumuhima ndabibabwira arambira ngo nandikire commissaire wa police traffic police ko nataye contravention baransubiza bankorera contravention ndishura bamayayi ndi yanje babitsa imyaka umunani nge ntanga ubuhamya bufite gihamya mu butayu nta ubugufasha bisabwa kubana mu n'Imana yemeye kubwinjira n'abandi koresha bagahuhaho tugeze mu rugo turyamye kwageze mu rugo madame itajya kugura biswi ziraza senkane bamuhenya afate byira zinombera mu gakombe kamwe zinde byira zinombera mu kandi gakombe araterura ahereza utwana tubiri ako kavuye kwa muganga na wa undi mukone naragiye kumucumbikisha namucumbukuye ako sene namucumbukuye nawo namugaruye barira mu gakombe kamwe nanjye afata kaga kandi gakombe ka kabiri ku mazi yavomye kuri robine nanjye arama ndarya ngiye kumucura nibuka katancuze kuri fanta ndamuha turasangira kandi ibyo byose turi muri cya gipangu kirimo babaturanyi twinjiye bose bifashe gutya ntanuje kureba niba ducyuye umwana muzima cyangwa yaraguye mu bitaro raryama mu gitondo kubyuka birananira undi senari kubyuka njahe ko mu masaa 3 numva umugabo arampamagaye ngo paste uri mu rugo ndikiriza rangije arambira ngo naringiye ku kazi ariko hari ibintu Imana itegetse ngo nkuzanire nyamvuga bagiye baza tugihumeka kuko katarashiramo ariko nta kibazo igihe baziye cyose mushumba twakwakire igihe baziye cyose Imana yibohereje bica bazimu ndagusenge Imana igira umuntu ikohereza subwo nanje mwantunze ibiganza mukabanga Imana igira umuntu inyoherezaho Imana igira inyoherezaho kuri umugoro navuye mu nzu urumva ninzara niki kazuba kankubise mitampuma urumva nagendaga muri position nungu kete kwaje turanye n'umuhanda neza bamutungutse nyuma nabati naje eti paste wahageze ahita afungura muri buti nyuma mita mbonamo ibirayi nk'ibiro 50 mbonamo ibishyimbo nk'ibiro 30 mbonamo agafuka k'umuceri ndebye ku ruhande mita mbonamo akabido k'ubuto bw'igihwagari mita ngira imbaraga zihita hari ibintu ubona ukayitukira imbaraga zihita narabyiteruje nawe abinteruje kandi naje ntambaraga naho Imana yatangiye gukora nyuma y'iminsi nk'itatu ibiryo biraho ngaho numva muri ADPR barampamagaye alo nditaba ngo hano ni mu buyobozi bukuru bwa ADPR ntubati yego ndabumva ati ko dushaka kugusura mu rugo subwo uravuga ngo hoya abo bantu bakubwiye ngo ndashaka kugusura wahakana nari kirije ariko umutima itangira ni ibihe byaha nakoze batantumyeho ururembo batantumyeho wa karere cyo twagiraga umushumba wa karere batantumyeho umushumba wa paruwasi bakaba bimanukiye basanze mu rugo na madamu ni kiye cya ndiyinira ndisuzuma mu butayu wisaka ibyaha n'abantu bagushinja ibyaha kandi nta byaha ufite reka nsubiremo mu butayu wisaka ibyaha n'abantu bakagushinja ibyaha kandi nta byaha ufite kukuri hehe uri mu butayu
Mose bari bampaye wo kuzaho madame arabatekera. Ari kuratekera abantu baje kunsekura. Atireka duteke Imana yaduhaye ibiryizi ko bazadusora. Magarara ku muhanda bambiye ko bahageze bafite ibijipe rero bigenda ukuntu gake gake mbona barimo barabiparika bafite namo na mavigo nayo ari gupe rero ndungurutse muri cyaseneri za vigo mbona harimo imiceri harimo amasukari harimo ubuto harimo amasabune harimo inyange bipakiye mu mutima morali yitiza ndavuga ati dushaka kibe ntago mubisubizayo tu ye bana mbona bavuyemo abo bayobozi bacu barabiteruye babishyira mu nzu basanga twanatetse atoma amapasiteri yarahamagawe yarandandutekeye naho si twe twenyine twasuwe hari n'abandi basuwe ariko kubera ihungabana numva nisaka ibyaha nafite mushumba mu butayu twatura ibyo tutaka bararya bundi bavuga ijambo baravuga ngo turi hano mu izina ry'ubuyobozi bukuru bw'itorero babanje no kumanga amafaranga yo kugura gaz bananyereka naho nsinya mita nsinya subwo baguha kamvira bakakwerekaho sinya ugatindara yo kugura gaz yo kugura iki yimera icyubahiro wari uyoboye komisiyo ahita afata ijambo avuga turi hano mu izina ry'ubuyobozi bukuru bw'itorero twagusuye nk'umwe mu warokotse jenoside yakorewe abatutsi kandi ukaba uri umukozi wa ADPR iminsi ijana itarashira ngo tuze kugufata umugongo mu mugo tubane nawe mu kababaro ku mutima ndavuga ati imyaka umunani maze nkorera ADPR nibwo mwibutse ko ndi umurescape cyangwa ni Imana yohereje ibiryo mana yohereje iki ibiryo irabakoresheje ngo ngire gute nirire aho rero niho byandenze na madamu tubura uko twifata numva twari turi muri cyanzu y'icyumba na salo dufite za ntebe uzi kubona umuyobozi we yicara akahita yihengeka gato akaba atuje kugira ngo atongera kunyeganyega ikamugarura hano navuga ati nta kibazo hari ibyo mwazanye urumva twabuze nawe tubitereka tubirunda muri salo nava mu hanze ngarutse muri salo neno babyinjizaga ba baturanyi bahagaze gutya we iyo byabacanze rero bahagarara muri system nibyo se we zikarwe ziko bagiye kwa pastor we yesa batunguza ibikomeye yesa batunguza ibigiza gute fatura umuntu umwe mu kiganza umubwire ngo yesa gutunguza ibikomeye kandi birema amateka muri ubwo butayu yesa aho niho byandenze na madamu buruko dushima Imana biraturenga niho twatangira umurimo wivuga butumwa ryo mu muhanda ngira madame ati najye nahafata umwanya ku rusengero tugatera haleluya ninjye ubuyoboye nta wanyambura ijambo twaririmba indirimbo 10 zo mu gitabo ninjye uzabuyoboye nta wanyambura ijambo twashima Imana uko tubyo uwo munsi nakwigisha nkaguha 10 nanjye nkafata 10 nta watwa ariko ndumva hari uburyo shako dushima Imana Imana iduhaye ibiryo ariko hari abari nyabugogo bashonje twabanye tugura tekawe ngaburira abantu 80 nyabugogo tekera umuceri amafiriti nje na madamu turagemura sabeho ku isimbi niwo muzabisanga niwe wa mbere wamperekeje sinamuhamagaye ngo abantu babone yuko hari umupasiteri ugaburira abantu nagira ngo ndebe ko hari abamenya yuko hari abantu bashonje bahari uwo munsi yansabye gutanga nimero ndamwangira namwe ati uha nimero abana ati hoya nta nimero ndi butange zikise naje kugabura sinarinze ibyavamo ibyari ndigendera mani kuri imirimo ishuro mukuri no kuri za zaburi biriho ku nshuro ya 7 nibwo natanze nimero zanjye
Tinajira abagabura mubwira abantu ko ari abantu bashonje hari ababimena baze bagaburira abantu gumva ari ibyo ngibyo Imana ifite agenda mu izina rya Yesu amen dusenge Imana twasomye ijambo ry'Imana rivuga ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugera umunsi yerekewemo Abisirayeli twabonye ko dukwiriye gukura kugera mu rwego dusana Yesu twabonye ko dukwiriye gukura kugera mu rwego tunyurwa kandi tugahindurwa nibihe ahubwo duse n'igihe tugezemo kugira ngo tutavunika twabonye ko tugomba gukura tukagera mu rwego dukora imirimo habazapfejo kuko mu ijuru hari agenda uretse niyo mirimo kuduherekeza tukiri no mu isi hari inyungu twabonye imbaraga z'umutima kizi imbaraga zitwomora ibikomere byo mu ibanga bya binda bacu batageraho umwuka wiraraza akabitsikamira tugakora umurimo twuzuye umunezero tudasiritse tutarabakoma abantu bakora imana bana baragumuye nabigisha batagura imigisho z'urukumbuzi muri bibiliya meni ba 51 irabaheshe irabakunkumuye irabamaze irabatangire ya navuga ko ukabona kibati mbese imana yabaye intera hano igisha abantu urukundo rw'imana ubayobora uburyo umuntu ahura narwo kaca bugufa kayisaba imbabazi byaha yakoze kandi kagira gute ikamubabarira widusomera uwo murongo gusa uko ibaheshe ibakunkumuye hepfo yaho abayubashe ifite nabo ibyo ibavuga umuntu uririmba mbese igishimo uyu muntu arimo arajyayo cyangwa arimo aravayo oya izi imbaraga z'umwuka wera zihari zimenye icyo abakristo bo mu itorero bakeneye kandi wanabwiriza wanaririmba ugasa n'ibyo uri kugira gute uri kuri ukaririmba ko ufite amahoro kandi umugabo yakuraje ku nkeke ukaririmba ko Imana itanga amazu kandi ugikodesha ukaririmba ko Imana igabura ukaririmba ijuru ngo waritashemo ubundi mbuto y'umwuka narabibabwiye uko ari icyenda urubuto rwa kabiri n'ibyishimo nako rutari uburu gusirika suburaka urwa kabiri ni iki kuki Pawulo atarugize urwa karindwi cyangwa urwa munani bivuga ngo umukristo ni itegeko kwishima ntabwo tubigusaba ni itegeko kubaririmbyi nareba ugomba kwerekana 30 nayo karirimba mbese useka cyo kuza kudusirikana ngo arabyaye ntawe agusuye ntawe ugushinzwe none se mwese abataramenye ko nakoze agisida sibo bake ko mutaje none mwanumiye nange kuza se kuko muzi yuko ndabazwa ubu muri mwasanga hari uwumva gagira icyakora rikashiduka yaribagiwe munyemere dusenge Imana sibyo munyemere dusenge Imana tuba abakristo bagize gute bakuze bakuze cyakabiri cyiza imbaraga z'umwuka twabonye araduhisha agira gute araduhisha jambo rindi twabonye muri uyu murongo ni ubutayu mu butayu twabonye ko twakura imbaraga zizadufasha ikindi gihe twakura ubuhamya bw'igitsikamutima yewe muntu uri mu butayu we haguruka tukubwirira Imana iguhera imbaraga mu butayu igukoreye n'igitangaza cy'igitsikamutima kizagukomeza kandi ugakomeza n'abandi mu rugendo Imana ibampere umugisha
kenda saba umushomba nubwo ari bw'ukihagera wigire hino dufatanye gusenga Imana tubwira Imana ngo mana dukomeze imbaraga zigitsika mutima. Haleluya. N'umuyobozi ndabona hageze mushumba. Dufite ibyifuzo y'umwana yakuze nasanezezwa no kumusiga mu rugo nta bwoba afite. Ariko haleluya. Anezezwa no kumusiga ku rugo ko harakuze. Subu muri aka kanya muri iki gipangu Imana yavuga ngo nguyu ibendera nashize umwana wanjye nasi nguyu yarahari. Reka tubwire Imana ngo mana dukuze ari cyo umushumba agiye gusengera atubwirire Imana ngo aba bantu wampaye kuyobora izi ntama wampaye zikuze uzigaburira ibyo kurya by'umwuka aho ntari ubasanga ubaganirize baryamye barote bagira iyerekwa abasengere mukure kuyobora abakristo badakuze biravuna ntahishurirwa baba ariko kuyobora abakristo bakuze baguha ibitekerezo bakavuga ngo mushumba turumva twakora iki utarakivuka. Mani dukuze abakristo bakuze mu ngo zabo nta ntambara iyo baburaye babyumva kimwe ariko iyo abakristo badakuze uhorana ibibazo byo gukemura ibibazo byo mu ngo teka ryose ko badakuze. Mani dukuze namara kudusengera ngo dukuze umuyobozi wa gahunda leta akomeza gahunda atwinjize mu bire byo kubwira Imana ngo mana mu butayu dukoreremo igitangaza kivuga karibu gusa.